muyima amayira ati iguteranya n'inshuti ikakugira umugaragu wayo ati inda nini yuzura ukwiha niko yasama ati gusa miliyoni wayihitizana ebyiri wayizizana iti iya gatatu nayo ntiyuzure. radiyo ishakwe ijwi rya rwanda freedom movement ivugira i washington dc dufite saa 9:06 isaha za washington dc tukajya saa 3:09 saa 3 z'ijoro 9 isaha z'i parisi buruseli n'ahandi mu burayi bwo hagati tukagira saa 4 z'ijoro 6 isaha z'iwacu i kigali kuri uno wa kabiri tariki ya 13 tariki ya kuri no tariki ya 13 Gashyantare mu mwaka wa 2018 tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye n'inyito plan B indimi ebyiri z'amacwinda mu barwanya Kagame mu mwanya wo kurwanya FPRDMI. plan B turaza gusobanura wenda abatumva icyo ari cyo ariko bakurikira ibiganiro byacu basanzwe bazi icyo ari cyo. muri kino kiganiro mukaba muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe ubashuhuje, mukaba kandi muri kumwe na Jonathan Musonera umunyamabanga mukuru wungirije w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Jonathan Musonera reka ngufungure mikoro irafunguye mikoro niba uriho unyumva neza nagira ngo ufate ijambo usuhuze abatwumva ubifurize kutagira inda nini kutagira inda mbi bityo dutangiye ikiganiro ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph kambanze ngusuhuze kandi gusuhuze n'umuryango wawe. Urakomeye Joseph? Mumeze mutaho ngaho ibwo tamasimbi mumeze mute mbe bibageze? Tura nta kundi twaramenyereye nta mazina mufite n'imiyaga ibirwara bya grippe bimeze nabi ntabwo rwose ubuzima bumeze neza. Birajyana kandi ni ibihe byayo nuko no kwishimba. Yego urakoze rero reka nsuhuze abakunzi bacu nsuhuze abavandimwe bari hirya no hino badukurikira mbashimire uburyo badufasha nyine muri ibi biganiro kandi nongere kubararika muri iki kiganiro gikomeye tugiye gukora kijyanye nk'uko wari umaze kubivuga ibijyanye n'inda nini cyangwa se ibintu by'ubusambo cyangwa se imico mibi idakwiye kuranga abanyarwanda muri rusange. Reka rero nshimire abakunzi bacu rwose bahora baduha inama bahora badukebura mu byo dukora kandi nawe ngushimire ndetse nabo dufatanije twese mbararitse rero mwese kugira ngo muze dufatanye muri iki kiganiro kandi amahoro n'imigisha y'Imana bibe kuri mwebwe. Murakoze. Ndagushimiye cyane Jonathan nk'uko nabivuze mu kanya ikiganiro cyacu nyito ni plan B turaza kuyisobanura. Plan B igaragaramo nyine muri iyo mvugo bagiye abantu bagenda bakwiza bamwe na bamwe igaragaramo indimi ebyiri n'amacwinda mu bantu bavuga ko barwanya Kagame mu mwanya wo kurwanya mu by'ukuri systeme yose FPRDMI kuko Kagame asimbuwe n'umeze nkawe n'uwasabitswe n'izo ngeso zikomeye ngome za FPRDMI umusimbuye nawe twagombye kurwanya ibintu hakiri kare tukarwanya iyo systeme nk'uko tudahwema kubivuga cyangwa se n'abagifite amashagaga bo muri MNDCDR kuko nabo baba bubikiriye ngo bashobora kuzisubiza u Rwanda rwabo dore ko abandi batabaho. Tariki muri kino kiganiro reka twibutse gatoya uko tugiye kugikora. turahera ku ijambo rikomeye ryo ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2016 aho Dr Theogene Rudasingwa icyo gihe wari umuhuzabikorwa mukuru w'ihuriro nyarwanda RNC. Icyo gihe kuri iyo tariki ya 23 z'ukwa 4 2016 Theogene Rudasingwa yagejeje ijambo rirerire kandi rikomeye riremereye cyane
arigeza kuri bagenzi be bashinganye ihuriro nyarwanda RNC mu bintu byinshi kandi by'ingenzi bikubiye muri iryo jambo harimo gukangurira bamwe muri abo bashinganye RNC guhagarika ibikorwa bigayitse byo gushiturira abanyarwanda urugamba rwa gisirikare rutari runariho kuko ishyaka ihuriro nyarwanda RNC ryari ritaragera kuri iyo ntambwe yo gusanga urugamba rugomba gukorwa ngo iryo huriro rinige uko rugomba gukorwa. Ntabwo ihuriro nyarwanda ryari ryarigeze rivuga ko urugamba rwa gisirikare rutazigera ruba, ariko rero iryo huriro RNC ryasangaga bizafata igihe gihagije cyo kubitekerezaho no kuganira n'abanyarwanda, kuko gushoza urugamba rwa gisirikare ni ibintu bigira ingaruka zitagira ingano mu mateka y'abanyarwanda, ni ibintu bizwi, si ibintu byo kujya gutekamo umutwe ushaka amaramuko unabeshya. Mu by'ukuri ibintu umuntu yavuga ko ari ubugegera. Mu by'ukuri kuri benshi bakora politiki bagakora ahubwo ibikorwa by'ubugegera, bajya gucuruza ibyo abantu benshi bashaka ngo urwo rugamba iyo ndwano, ariko mu by'ukuri batanayikora. Turaza kubireba. Ako gatsiko rero umuvandimwe Theogene twashinganye ihuriro nyarwanda RNC yavuga ko kari mu nzira zo gusenya ihuriro. Agatsiko karangwaga n'intekerezo za FPR-DMI, kuko kari kagizwe n'abasirikare n'abatutsi bahoze ari abasirikare muri FPR, bakaba barasabitswe n'amatwara ya FPR-DMI. Ku isonga ryako hakaba harimo umuntu twari twarashinganye ihuriro ari we Kayumba Nyamwasa, nawe wari muri iyo nama. Hari rero n'akandi gatsiko mu by'ukuri nako kari kubikiriye kavuga ko kazafatanya n'abo ngabo kakabagira ba kanyarengwe bako, niko baba barota nyine baba bigana na FPR n'abo ngabo muri FMLNDCD, bavuga bati buriya ihuriro nyarwanda RNC nimara gucikamo kabiri bariya batutsi bakeya bazaza nyine, kuko ari rubanda nyamukeya mu ihuriro, tubashore muri FDL, noneho tubakoresha icyo dushaka, batubere bakanyarengwe. Banze rero kumvira impanuro abo bose, two dutsiko twa FPR-DMI tugizwe n'abatutsi n'utwa MNDCD tugizwe n'abahutu, bose bashinze ihuriro nyarwanda. Abo bose banze kumvira impanuro, bigiza bakikora ibintu by'amakinamico. Musoni urasako wenda nubona akanyuraza kwivuga bakora ibintu by'amakinamico ngo byo kunga abatutsi, ariko bafite za gahunda. Birangije biranga, ihuriro yasenyuka nyuma y'amezi atarenze 3 nyuma y'iryo jambo rikomeye ryo ku itariki ya 23 z'ukwa 4 2016. Uno munsi rero tugiye gukora iki Jonathan? Tugiye kugaruka kuri aventurisme, itekamutwe, ubugegera bw'ako gatsiko gatangiye muri kino gihe kubura amajyo, kuko bigenda bigaragara nk'uko byagaragariye ahaba mu Bubiligi, cyane cyane muri Afurika y'Epfo, ariko bikaba bitabuza ku gatsiko gukomeza kubeshya no gukomeza gushaka gusahura abanyarwanda bababaye. Bibwire yuko iyo solution, icyo gisubizo cya plan B cy'abantu batize ibintu neza ari igisubizo nyine ngo umuntu yakora uko abonye kose ngo yihuta, ngo bityo mu bintu byose bikaba bihagaze, ngo tuzaba tubireba, ngo nimuze dukora urugamba dukureho Kagame mu mwanya wo gukuraho FPR-DMI, dukureho Kagame ngo ibindi tuzabe tubyiga. Jonathan Musoni rero nagira ngo mbere yo kugira ngo tuze kumva igice, mbere yo kugira ngo tuze kumva agapande k'iryo jambo rya Dr. Theogene Rudasingwa kuri iyo tariki ya 23 z'ukwa 4 2016, mbere yo kuva ku gapande nagira ngo usobanure batwumva icyo twita muri jargo yacu plan B. Harimo benshi babyumva, ariko hari nk'abanyarwanda wenda batakunze gukurikira izo ndimi dukoresha kino gihe muri politiki. Plan B rero ni iki Jonathan? Ijambo ni ryawe, noneho mbe shaka ako gapande k'iryo jambo rya Dr. Theogene kuri iyo tariki ya 23 z'ukwa 4 2016. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph, mbanze ngushimire cyane ko wibukije disikuru ya
wahoze ari umuhuzabikorwa mukuru wa RNC ariwe Dr Theogene Rudasingwa ubwo yadukoreshaga inama ababaye cyane abona ko ihuriro riri mu mayira abiri. Ikibazo cyari gikomeye mu by'ukuri, byari ibibazo bigera kuri bitatu. Byari ibibazo by'umwuka mubi wari muri RNC ukoreshejwe n'utwo dutsiko mu kugenda dusebya bamwe muri bagenzi babo, uhereye no ku muhuzabikorwa mukuru. Ikindi harimo uduce tugaragara nk'aho ari udushaka gusenya organization. Kandi gace kari karimo urebye mu by'ukuri kari ikinyoma gishingiye kuvuga ngo barashaka gukora intambara. Icyo gihe mu by'ukuri ibyanagaragaraga, uretse ko natwe ubwacu ntacyo twari tubiziho ibyo bintu by'intambara, n'umuhuzabikorwa mukuru ndetse na biro yari ayoboye yari igizwe na Condo na Jerome na Hakizimana na Minani, bahakanaga ko icyo kintu batakizi. Icyo rero aricyo cyatumye mu by'ukuri tubabwira ko icyo kintu kidashoboka. Ntabwo twigeze tugishyira kuri gahunda, nta kintu twari twarigeze tukiganiraho. Mbega byagaragaraga ko mu by'ukuri RNC bari barayiciyemo ibice bibiri, mu buryo hari RNC yakoreraga muri RNC igenda itanga ikinyoma cy'uko ngo bafite kurwana. Icyo gice cy'intambara cyari kiyobowe na Kayumba na bariya Abatutsi bari abasirikare ndetse na bamwe mu Bahutu bari bagize biro, ariko babyihisha inyuma badashaka kubyerura no kubigaragaza. Byagiye bigaragarira mu manama ndetse biza kugaragara cyane aho umuhuzabikorwa mukuru yadukoreshaga inama. Ibi twabivuze inshuro zitandukanye. Impamvu tubigarukaho n'iki ni uko ikinyoma cyanze gushira, cyatumye mu by'ukuri ihuriro nk'uko umuhuzabikorwa mukuru yabivugaga ko rigiye gucikamo ibice, ariko byagenze. Dutandukana nabo kubera ko ibitekerezo twari twubakiye ku ihuriro byari byaratakaye, ahubwo harimo hakoreshwa itekamutwe ryo gukoresha cyangwa se kubeshya impunzi zibabaye zimaze igihe kinini mu bubabare, bakoresheje ako kababaro kugira ngo babashe kubasahura imitungo yabo, kandi kuko barabikoze baranababeshya. Ntibanashobora gukora icyo babasezeranije nk'uko babivugaga ko ngo bazahagarika amatora ya Kagame, ngo bagakora ibikorwa bimubuza amatora. Ibyo rero noneho ubu ngo bita purambe, nibyo by'ibyo badashaka kuvuga. Bavuga ngo purambe ni ururimi ngo bazabwiza Kagame ururimi yumva. Ibi byose mu by'ukuri habamo guhuzagurika cyane cyane. Ubu haragaragaramo noneho igice cya kabiri. Igice cya mbere cyari kiri ku isonga kiyobowe n'Abatutsi bari muri RNC bari abasirikare. Ubu icya kabiri noneho kiyobowe n'Abahutu ndetse batanagaragara cyane mu nzego zo hejuru, cyane cyane ko muri izo nzego batanavuga rumwe kuri ibi bintu bya purambe nk'uko turi buze kubibona. Ni iyihe mpamvu rero itera aba bantu bavuga ko bari muri RNC cyangwa se muri P5 ibatera gukoresha ibinyoma mu kwaka impunzi amafaranga cyangwa se n'abandi bantu bababeshya uko bazi neza umubabaro bafite, bakabacuza umutungo wabo kandi ntacyo bashobora kuzabamarira? Ni nayo mpamvu abadukurikiye batwumve neza, ntabwo uko tutihanganira ubusahuzi bwa Kagame asahura abaturage imbere tukabyamagana tukabivuga, ntabwo tuzihanganira abasahura
impunzi bakoresheje ikinyoma. Ibi abantu babyumve neza, kuko kurwanisha ikinyoma ntabwo ushobora gutsinda ingoma imeze nk'iya Kagame. Ikindi cya kabiri, nk'uko Joseph wari umaze kubivuga muri introduction, aho uvuga ko abantu bavuga ngo bakureho Kagame ngo ibindi bazabireba ngo bamaze kugera imbere. Ibyo bazareba ni ibiki? Ese Kagame we bamukuraho bata ubwabo batumvikana no ku bibazo bimwe byoroshye bafite hano hanze? Niba ubwabo badashobora kumvikana mu buryo bw'amateka yacu, mu byatubayeho, ngo dufate umurongo umwe, hakabamo amacakubiri y'ibice bigenda bishaka guca inyuma bibeshya impunzi ngo babahe amafaranga, urwo rugamba rwo bazarurwana bate? Ese mbigarukeho nanone, mbere y'uko inkotanyi zifata igihugu, abari mu gihugu bavugaga ngo ikinani gipfuye ngo impundu zizavuga. Ese Joseph, ikinani cyarapfuye impundu ziravuga cyangwa amaraso yaramenetse? Ubu hari imvugo ivuga ngo Kagame ngo avuyeho ngo amahoro yahinda, ngo nta muntu mubi umeze nka Kagame. Ibyo turaza kubigeraho twerekane ko hariho n'abandi babi nka Kagame kandi bafite imyitozo imwe, ndetse bakora n'ibikorwa bimwe cyangwa bakoze n'ibikorwa bimwe, bashobora no kuba bagira ubukana burushije ubwo Kagame afite. Abibeshya ngo gukuraho Kagame utaranduye iriya sisiteme yose, kuko iriya sisiteme ni uburozi, ni kabutindi. Uburyo bwo kuyirwanya ni uburyo bwo kwicara abantu bakaganira ku mateka yacu, ku byatunanije, ndetse abari muri fare cyangwa se abari mu gihugu bahunze 1994 bakibaza bati ni iki cyadutsinze cyatumye urugamba rudutsinda, inkotanyi zikadutsinda zigafata igihugu? Ni hehe twakosheje? Ni hehe twakubakira kugira ngo noneho aba bose tubegeranye, twicare tuganire, turebe amateka yacu, noneho dushake icyakubaka u Rwanda, ndetse twerekane n'icyo tuzamarira abanyarwanda. Joseph, naba ngusubije ijambo kuko izi ngingo zose turaza kuzigeraho. Urakoze. Urakoze cyane Jonathan, urakoze cyane. Uti icyo tugamije, icyo tugomba no kurwanya ni uko Kagame yavaho ku buryo ubwo ari bwo bwose, yavanwaho n'urw'ikirago cyangwa yavanwaho n'imyivumbaga cyangwa n'ibindi, uko yavaho aramutse asubiriwe mu mwanya n'umuntu umeze nkawe, cyane cyane abo baba bashyugumbwa, bameze nkawe, babicanye nkawe, bakanywa musayi, barukaraba nkaba, bo mu moko yombi, haba ubw'abahutu haba ubw'abatutsi. Abo tugomba kubirwanya hakiri kare. Ikindi cyo bavuze uti babikurusha, buri wese yakumva wenda ubwicanyi, ariko harimo n'ubusambo bukomeye, kuko niba uzamusimbura azaza afite inda nk'iye, abanyarwanda barashize barabakamuye, nta kintu bagifite. Noneho niba rero uzaza noneho hazaza afite apetiruti ya Kagame, nabyo byaba ari ishyano, kuko ibikorwa by'ubugegera tubona muri kino gihe byo kubeshya abantu babacucura, ibyo bintu birerekana ibyo tutahumye kuvuga, kandi ntituzareka nk'uko bivuze, ntituzareka kubyamagana, harimo kwitwaza ngo twese turi muri opozisiyo. Oya, abo ntabwo turi muri opozisiyo kimwe na gatoya. nivaho mjyeho nkora ibyo wakoraga, ndetse wenda nzane umururumba urushaho, kuko wenda wowe wari umaze kugera aho ugeza, bityo u Rwanda rukomeze rumeze rutyo, kandi uko kwiba kujyana no kwica akenshi. Reka rero twumve gatoya clip ya Rudasingwa yo ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016, aho yavugaga ko muri RNC yarakuriye, yanashinze kimwe nawe Jonathan, kuko nawe wari muri iyo nama, warayishinze, kandi nawe wari umukangurambaga mukuru. Yewe nanjye narayishinze, nari mpari muri iyo nama
icyo gihe nari umugenzuzi mukuru kandi wibuke ko harimo n'ibikorwa by'ubusambo aho nari narasabye gukora iperereza ahubwo ibyo bisambo bikihutira gusenya ihuriro ntarabikora. Reka rero dushyira ako gakiripu gatoya ntawe yavuga yose ngo azarangize y'ibyo bibazo by'icyo gihe nk'uko wabivuze neza, aho umuhuzabikorwa mukuru nyine w'icyo gihe Dr Theogene Rudasingwa yari avuga ati nitutareba neza ihuriro rirasenyuka, nitudakora ibyo tugomba gukora. Reka mugashyireho n'ikibazo jyewe Rudasingwa naba mfite gusa kiri specific, what is it? Urundi rugero rwa gatatu rwo nabaha rujyanye n'iyi period yo turimo, umuntu atakimenya what is going on muri organization. Haciye igihe narabwiwe n'umuntu wo mu mahoro ampamagaye yambwiye ati ariko ibintu byo kumobilizingira bya mobilization iyo dukora iciye muri radiyo itahuka turabizi inise n'ibiki. Ati ibintu by'uko abantu twakunda abantu baba baca amarenga y'uko dukwiriye kuba tumobilizingira intambara ariko duciye muri radiyo itahuka, ndamubwiye ntabwo mbizi and I'm 100% sure yuko namubwije ukuri ko ibyo bintu ntacyo mbiziho. Ntawigeze abimbwira, ngira ngo umuntu wigeze kumbwira as a by the way in passing much later ni Providence wigeze kumbwira ati burya Boston twakoze inama ati n'amahoro ati kora burya twamobilizinga ibintu bya resources now, and that's good. Now naje no kubaza my colleagues hano no kuvuga Condo, Jerome, treasurer na secretary general, niba ibyo bintu bafite icyo babiziho bambwira ko ntacyo babiziho. Now once again I would like kubaza muri colleagues twese ko duteraniye ahangaha niba hari ikintu cyo kumobilizinga resources gikoresha organ ya organization. Jonathan ngira ngo urabyumva aho ngaho, urabyumvise nyine nako wari uhari ibyo byose nawe wari uriho ubyumva biteye ubwoba, ariho bitugezaho nk'abashinganye ihuriro. Icyo gihe Colonel Karegeya niwe wari umaze igihe atuvuyemo, ariko abandi bose 9 twashinganye ihuriro bari bahari. Ukongeraho n'abazaga muri iyo nama bari bemerewe kuza muri iyo nama, no kuvuga Ali Abdul Karim na n'uwari treasurer wavuga, no kuvuga Colonel Minani. No kuvuga ko twari 11 muri abo yavuze nyine Condo, Gervais, avuga Jerome, izina ry'irindi ni nayigize iki, avuga wo treasurer nyine wari wemerewe kuza muri iyo nama, no kuvuga Colonel Minani, avuga na secretary general no kuvuga Emmanuel Hakizimana, nawe uri muri abantu 9 bashinze ihuriro. Nawe yarabaje ati mufite icyo mubiziho, baramubwira bati shwi. None se Jonathan, ijambo ryawe wari unahari, urugamba rurwanwa gutyo. Urumva iyo tuvuze FPR DMI na MNDCDR, cyakora icyo gihe MNDCDR yumvisa ko ahubwo abatutsi bashwanye, ishaka kubifatamwa avantage, iravuga iti turafata aka gace kandi gato k'abasirikare tukajyane muri FDR. N'ubundi byari binasanzwe kukuribuka tujya gushyingura nyakwigendera Colonel Karegeya turi muri Afrika y'Epfo. We nanjye wari uri muri iyo nama, muri 6 bashinze ihuriro bari bahari, twari duhari twembi. Uribuka yuko
condo Gervais nyine uribuka yuko Theogene Rudasingwa yatugejejeho ibintu condo Gervais amaze iminsi amukoramo presiyo yo kutubwira bati tujye muri FDLR. turabyanga byitwa ko tubyanze twese uko tungana. Twashinze ihuriro, twari 6 icyo gihe muri Afurika y'Epfo, ndetse n'uwo wabizanye wakoze pressure nawe ajya ku ruhande rwacu. Ariko muri ya mayeri bavuga ko amayeri agirwa n'inkotanyi z'abatutsi gusa, ariko muri ya mayeri ya MNDCD y'abahutu abaragenda bakomeza ku kazi kugeza igihe nyine bananirije, kuko niko kazi bari barimo kugeza igihe mu by'ukuri bananirije Theogene Rudasingwa. Sinanahamya ko igihe yari babwira ngo ese murabizi, bakavuga ngo ntibabizi. Sinanahamya ko batari banabizi, kuko hari icyo kintu nyine cy'umupango cya plan yo kugira ngo abadashaka iyo ntambara idateguwe, iyo ntambara idafite n'icyo yamara mu gihe abantu batabaje kumvikana uko bazategeka igihugu bitari muri ubwo buryo bwa FPRDM cyangwa bwa MNDCD, mu gihe batarabyumvikanaho intambara imena amaraso y'abanyarwanda bari imbere mu gihugu, inamena amaraso y'abagiye gushoza urwo rugamba. Mu gihe uko ibyo bitarabumvikanwaho, urumva ko harimo ako gaco kagizwe n'abatutsi bahoze bari abasirikare muri FPR bakuriwe na Kayumba Nyamwasa, kariho gakora ishyano. Ndetse mu gihe Theogene yari akora iyo ntabaza byasaga nkaho nyine biyemeje. Gusa rero wenda nabyibutse kuko nyuma yaho twaje kubikora mu nkete, twibwiraga yuko tuzaceceka tukajya ku mpande tukabinganzwa, noneho ibyo bintu tukabireka bakikomereza, twe twicecekeye nyine ngo twabaye nyamuke. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph. Mu by'ukuri abadukurikiye bumva neza uburyo wari umuhuzabikorwa mukuru wa RNC iryo jambo yatugejejeho icyo gihe. Mu by'ukuri RNC yitwaga ko iri hamwe, ariko yari yaramaze gucikamo ibice. Cyari gisigaye cyari ugutandukana, kubera ko harimo ibintu by'amayeri, amacenga, cyane cyane ko Kayumba yari yaramaze kubumvisha ko we na kariya gatsiko ke k'abatutsi bari abasirikare muri RPF, babumvishaga ko urugamba rwose barwiteguye, bazakora urugamba. Ikibananiza ari Theogene na Musonera na Ngarambe aribo na Gahima, aribo batuma urwo rugamba rudashobora kujya mu bikorwa, kandi ko badashobora kurushyira mu bikorwa tukiri kumwe nabo. Ari nabwo bakoraga inzira nyine yo kubwira abantu ba RNC hirya no hino ko twebwe turi abantu babi, twanga urugamba, bakwiye gusaba ibintu by'amatora kugira ngo batwirukane, batwigizeyo, ngo babashe gushyiraho uwakoresha RNC nyine muri ibyo bitaga ko bagiye kujya mu rugamba. Ikindi nakwibutsa Joseph, wibuke ko hari hamaze iminsi hakorwa ibiganiro kuri radiyo Itahuka bihakana ko nta jenoside yabaye yakorewe abatutsi, cyane cyane bikorwa mu buryo bugayitse tukanabyamagana, ndetse ari nabwo mu by'ukuri banaporomotingaga n'igitabo cyangeze, ubyibuke nabyo. Ngeze ufungiye ko yagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi. Wibuke ikindi ko ari nabwo Condo Gervais yagendaga avuga ko Habyarimana atari mubi, ndetse n'abavuga ko abavuga jenoside yakorewe abatutsi ko ari ugukabya bayikabiriza. Ibi byose byari inzira yateguraga ibyo bintu byose, kuko twagiye tubyamagana, ndetse n'abakoraga ibyo biganiro dusaba ko bahagarikwa kugaruka kuri radiyo Itahuka. Ikigaragara rero ni iki, ni uko ikinyoma nk'uko umuhuzabikorwa yabitugezagaho cyaje kugaragaza ko bya bindi bavugaga ngo ntibari babizi ari
abari bagize biro uretse umuhuzabikorwa mukuru bose aribo baje gufatanya na Kayumba gusenya RNC ngo babashe gukoresha nyine abo batutsi bari wiki ngo bazabashe gufatanya na FDLR babashe kuba bakora ibikorwa by'intambara. Uribuka ko hakozwe isaba ry'amafaranga mu buryo bugayitse mu mpera za 2015 2016 ndetse yewe no kugera mu mwaka ushize bavuga ko bagomba gutera intambara bagahagarika amatora. Ayo mafaranga barayariye n'ubu ntabwo barasobanura uko byagenze, ndetse ngira ngo nuza kubishobora niba ubifite hafi uze kugarura ibyaba ari abana bo muri South Africa batatse baburuga ku bantu bagiye basaba amafaranga ibyo bari babijeje bikabonera bikabagiramo gucikamo kabiri nanone hakavamo ikindi gice, ndetse bagatandukana batabaza babwira abo basabye amafaranga ko babasaba imbabazi. Ibyo ni ikinyoma gikomeye aricyo twamagana ahangaha cyo gukoresha mu by'ukuri iki kinyoma bita plambe, cyangwa se ngo gukoresha ngo ururimi ngo Kagame yumva ngo urwo bamubwiye yanze kurwumva. Ibi nta hantu bizabageza, kuko gusahura impunzi ukoresheje ikinyoma ibi ngibi ko tutazabyihanganira, tuzabyamagana kugeza igihe bazamenya ko uwo barwana nawe bamutiza imbaraga zo kuguma kugirira nabi impunzi no kugirira nabi abanyarwanda bari mu gihugu. Abavuga ngo ni twebwe dutinze urugamba, ahubwo nibo barutinza. Kubera iki? Kubera ibinyoma, kubera ubusahuzi, kubera kutagira gutekereza n'icyatumye batsindwa urugamba rwa mbere bakaba bari mu buhunzi. Icyo bakwiye kugitekereza bakareba ni iki cyadutsinze, ni iki twaburaga, ni iki twakoze cyatumye dutsindwa urugamba. Ikindi ntabwo urugamba tuzi ukuntu rukorwa, tuzi igisirikare ukuntu gikorwa. Ntabwo ushobora gukora intambara ufite urwango, ntushobora gukora intambara ufite amacakubiri, ntushobora gukora intambara wirengagije amateka ya vuba ahangaha cyane arimo jenoside ebyiri zakozwe, harimo. Ntushobora gukora intambara utari wanicara ngo wibaze ese intambara ndayikorana nande, ese uyu nguyu ungiye inyuma nkaba ndi imbere ye ntabwo azandasa mu mugongo. Igihe utari wubaka cyangwa se ngo ube ufite impamvu igaragara mwumvikanaho ituma mukora urwo rugamba, rutubakiye urwo rugamba rukaba rwubakiye ku rukundo, ku kubahana, ku kwishyira mu mwanya wundi, kumva akababaro k'undi no kumenya gufashanya, ngo wibaze ko urwo rugamba ushobora kururwana ukarutsinda. Mbisubiremo, n'ubu uwabaha intwaro, uretse ko iki atari cyo cyanabuze, bashobora kumarana batari baterana metero 10. Ibi rero impamvu tubivuga ni uko turabizi, ntabwo dushobora kwihanganira, ahubwo aba bantu batinze urugamba bakoresheje ubusahuzi bwo kubeshya abantu bababaye kubera leta y'agatsiko ka FPR-DMI yamaze abanyarwanda imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Murakoze. Bakomeza Joseph. Ndagushimiye Jonathan rwose. Turi muri kino kiganiro plan B wayisobanuye ko ari iyo plan yo gukora urugamba rwa gisirikare. Turaza kureba indimi ebyiri n'amacuyinda. Amacuyinda twayasobanuye, ariko muri icyo gihe hari izo ndimi ebyiri turaza kuzisobanura mu kanya, aho tuza kubona ko hari aho bavuga bati rwose ntabwo twebwe ibi bintu by'urugamba tubirimo. Byagiye byumvikana, buke yigeze kubivuga hambere ahangaha hashize nk'imyaka 2, abivugira i Buruseli aho yavuze ati abantu bavuga iby'urugamba batazi ibyo ari byo.
ariko nabo muri FPRDMA ni ukuvuga nka bamicumbiro tuza kureba uyu munsi baravuga bati rwose ntabwo duteganya intambara kereka umunsi bizaba ngombwa. Mu by'ukuri iyo yari disikuru ya RNC twashinze, ariko rero hagati bakanyura ku mpande bati turiho turategura urugamba nimuzana amafaranga. Ibyo basigaye bita noneho ngo pura y'amakarito turaza kubigiraho. Mbere yabyo reka tukomeze gatoya na Dr. Theogene Rudasingwa kuri iyo tariki ya 23 z'ukwa kane 2016 aho yashinjaga radiyo Itahuka nyine yari yarigaruwe na MNDCD mu ijwi rya Serge. Iyo radiyo niho nayishinze, niho nashyizeho Serge, ariko rero bamwe baraza ni ukuvuga Bakayumba Nyamwasa, Bacondo Gervais n'abandi bati mumenye yuko iyi radiyo ari yacu, bityo mujye muvuga ibyo dushaka. Mu mwanya wo kuvuga ibyo RNC yari yarashingiwe, niyo radiyo yari yarashingiwe, iyo krize wayivuze. Radiyo Itahuka rero nk'uko uri uyu munsi ibyo bikorwa by'itekamutwe byo gucucura abantu, byo kubambura utwabo babeshya urugamba, ngo nuko ngo babonye za rushyashya ziriho zibabeshyera mu by'ukuri. Hari naho ndetse Micombero tuza kureba aho yivugira yuko Kigali iriho ibabeshyera, ko n'abandi bavuga ngo bafashwe muri Uganda atari ababo, ngo ari ibintu bari bababeshyera. Urumva izo ndimi ebyiri, turi ku rugamba muzana amafaranga, bariho baratubeshyera, ntituri ku rugamba kandi turakomeza gahunda yo guhindura ibintu mu mahoro. Ibyo byose izo ndimi zombi nizo ndimi ebyiri twavuze nyine zivuga. Ariko reka hagati aho ngaho twibutse ibyavugiye kuri iyo tariki ya 23 z'ukwa kane 2016 aho Theogene Rudasingwa yamaganye radiyo Itahuka yashinze ku itariki ya 26 ariko 29 ejo bundi ntibongera kubeshya ko radiyo Itahuka yashinzwe kuri 29 tuzabavuguruza. Ni muri uko kwezi, ntibazabeshye rwose kuko twarayishinze. Ni Dr. Theogene wayishinze ubwe, ariko rero mu izina ry'abakoze ihuriro, ni ukuvuga mu izina ry'ikipe yose y'abashinze ihuriro. Ni ibintu tuzi neza kuko twanabiganiyeho kuri icyo gihe. Uzongera kubeshya ko yashinzwe ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa kabiri, tuzamunyomoza, nzafata akanya rwose sinzazuyaza. Reka rero komeze iby'aya maco turebe icyo gihe nyine ukuntu byari byaratangiye, aho radiyo Itahuka twashinze yari isigaye yirirwa ujya kubeshya iby'urwo rugamba. Umuhuzabikorwa mukuru Dr. Theogene wayishinze atazajya aribyo, yanabaza nabo twaje kwita abateruzi b'ibindi nyuma kuko barigaragaje bakavuga ko batabizi. Ariko umuntu uno munsi akaba yakwibaza niba bamwe muri bo batari babizi mu by'ukuri bari ku isi nk'uko babivuga. So hari icyo kintu cya bureaucracy cyo kuba legalistic and increasingly nitutaba careful haragenda hanazamuka ikintu cyo kuba militaristic. Icyo wenda ndagisubiraho muri conclusion yo kumva ko abantu bamwe ngo bagomba tugenda tugana ngo mu bihe by'intambara derafo yuko abo bantu aribo bantu bagomba kuba no muri ibyo bintu byo abantu bagenda bavuga n'iki byose. Ni ikintu cyo kuba militaristic aho kugira ngo barebe akamaro ka politiki mu byo dukora byose no kubishyira imbere, yuko n'ibyo bintu by'igisirikare bigomba kuyoborwa na politiki, especially iyo babona aho izo militaristic tendencies zigejeje u Rwanda, ari iza RPF, ari za MLN aho zatugejeje, hari n'izo zindi za leta zavuyeho. Ariko n'icyo kintu urakibona mu bantu nyine, ikintu kiri militaristic ukabyumva ku maradiyo, kumva abo ba Serge n'abandi bose bashyushye cyane. Icyo kintu kiri militaristic nayo ni tendency yo ndimo kubona muri organization. So iyo toxic atmosphere, icyo kintu cyo gupushinga amategeko na stati kurusha uko banareba objectives zo dukwiriye kuba duharanira n'ibintu byo tugomba. Toxic atmosphere ni ukuvuga umwuka uhumanye, kuko bari barahumanyije umwuka Jonathan
muri icyo gihe cyose nyine kugira ngo buri wese anukirwe bityo agwe ase n'uguye igihunga noneho FPRDMI na MNDCDR bikomeze akazi k'ishimutwa ry'integano ry'ihuriro nyarwanda twashinze twashinze n'intego zaryo twari twariyemeje bishyire hamwe nyine bamwe bibwira ko bazahenda abandi ubwenge. Ijambo ni iryawe mbere kugira ngo dukomeze turebe noneho aho ibintu bigeze, dukomeza tureba aho ibintu bigeze, tureba n'izo ndimi by'ijambo. Ijambo ni iryawe Jonathan. Kuvuga ngo gufata radiyo wari wabivuze radiyo ikajya gukora propaganda ya MNDCD ihereye kuri bangeze Hasani na bakoze ishyano n'abandi n'abazaga n'abatumizwa kuza guhakana jenoside. Uzi ko byateye induru cyane mu bashinze RNC. Nigeze gufasha Gahima rwose byamubabaje cyane, mufasha kuri radiyo tusobanura neza uko ibintu bimeze, ariko ntabwo twagatuzi yuko bamwe muri twebwe mu bashinze ihuriro bari muri gahunda ndende mu gihe ijambo ni ryawe. Urakoze nanone Bwana Joseph. Ibi bibazo byose bigaragara mu by'ukuri ni ibigaragaza ikinyoma, nibyo twagiye dusubiramo tubigarura, ari nayo mpamvu n'ubu twabigaruye. Kubera iki? Kubera ko ikinyoma bongeye kugitangira gihindura isura mu by'ukuri, kandi icyo kinyoma cyagiye gisenya mu gihe cy'umwaka umwe gusa cyashenye RNC inshuro ebyiri, ndetse gisiga n'ibikomere no muri iyo P5, bo bakivuga P5 kandi isigaye ari P4, gisiga ibikomere mu mitima y'abanyarwanda, cyane cyane muri cya kintu kitari cyanasibangana, aricyo dushaka no kugira ngo abantu banicare baganire, cyasize ibikomere mu bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi ndetse na jenoside yakorewe abahutu. Icyo kintu buzuriraho bakumva bazacyubakamo igisirikare ndetse bakagikorera na publicité kuri radiyo itahuka, ndetse bakakibibisha amacakubiri ngo harimo abadashaka iyo ntambara. Iki kintu niyo mpamvu twakigaruye kugira ngo buri wese wumva iki kiganiro yumve ko n'undi wese uzahaguruka akoresheje ikinyoma cyo gusenya, cyo kubaka muri organization, ukubaka ubuyobozi mu buyobozi buba buyoboye organization, atari ikintu cyo kwihanganirwa, ndetse nta n'ikiba kigaragara kiba gituma murwanya Kagame, kuko ibi bikorwa byose nibyo Kagame akora, ni nabyo akoresha ubusahuzi, akoresha ikinyoma, akoresha ubwicanyi. Icyo wenda nuko muri opozisiyo nta bushobozi abarimwe, wenda bamwe na bamwe badafite ubushobozi bwo kuba bakoresha ubwicanyi kuko ntibabibasha, ariko urwo rugamba banarugiyeho abazagerayo n'imbarwa. Ibyo twarabibonye muri RPF Inkotanyi, uko abantu bagiye bicwa, uko hagiye hicwa hakoreshejwe ivanguramoko, ivanguraturere. Ibyo byose nibyo umuhuzabikorwa yarebaga akavuga ati ibi bintu by'iyi myuka y'intambara, ibintu byo kubeshya, ibintu byo gusahura, ibintu byo guhakana amateka muyacurika, ibi bintu ari byo mugenda mwentoxika abantu hirya no hino. Ntabwo tuzabikunda, nta nubwo tuzabyemera. Ari byo byaje kuvamo gutandukana. Mu by'ukuri ikigaragara rero ni iki? Ikigaragara ni uko bamwe mu bagize opozisiyo, cyane cyane abo muri RNC, ndetse banavuga ko na P5 bafatanije, bakomeje iki kinyoma twagumije kubabuza no kubereka
inzira aho kugira ngo barebe inzira, ahubwo ugasanga twebwe ni twebwe bagira abanzi ngo turabasebya kandi tuvuga ibintu baba bavuze ku mugaragaro babivugiye kuri radiyo. Ikibazo ni uko hari tuba tudatuma ikinyoma cyabo gihita. Icyo Kagame abarusha ni uko abarusha kuba afite igihugu, ariko ikinyoma cyo baragisangiye kuko Kagame asahura ab'imbere nabo bagasahura ab'inyuma. Ibi rero ni ibintu bidakwiye kwihanganirwa na gato, tugomba kwamagana ku mugaragaro, kuko igihe udashoboye gukora ikintu cyihorere kugeza igihe uzagishoborera, ukagikora kandi ukagikora udakoresheje ikinyoma cyangwa ubusahuzi. Nkaba rero Joseph nagusubiza ijambo kugira ngo twihute mu kiganiro, kuko dufite ibintu byinshi byo kuvuga, wenda aha tube tuhahagarikiye. Urakoze. Yego, urakoze cyane Jonathan, ndumva twaba kuko tuhagarikiye aha ngaha. Reka noneho tutangire turebe muri za ndimi ebyiri. Twavuze nyine ukuntu byakorwaga muri utwo dutsiko twombi twa FPRDMI twasabitswe n'intekerezo ya FPRDMI n'utwasabitswe n'intekerezo ya MRNDCD. Noneho reka tuze turebe uko byifashe muri iki gihe aho naho bariho bakora nyuma yo kuba muri ibyo bihe byose baragiye bakabana amafaranga ngo bari mu rugamba rwo kuzabuza amatora ya Kagame. Nyuma y'uko ayo matora nabaye rwose babita batera isoni zo kongera noneho ngo nibazane amafaranga ngo bakore ngo operasiyo yitwa amakarito tubaza kuyireba, aho iyo radiyo itahuka na serije n'abandi b'ibisambo bariho n'ubu ngubu bavuze abahanda ngo nibagire vuba ngo urugamba bagize amahirwe nyine imana y'ibisambo, noneho za rushyashya za FPRDMI zibabeshyera urugamba rutari rwo ku nyungu za FPRDMI mu by'ukuri mu masinde ifitanye na Uganda. Bavuga bati turongeye turibye. Reka nkwibutse gato nyibutsa reka nkwibutse gato muri iki kinyoma cya rushyashya cyangwa se cya FPRDMI ikoresha mu kuvuga ngo RNC ngo iri Bugande ngo irimo irategura ibikorwa by'intambara, ngo irimo irategura ibikorwa byo guteza umutekano muke mu gihugu. Wibuke neza ko ubu nigezweho ubundi hakoreshwaga FDLR. Ntabwo rero bavuga FDLR Bugande. Ubu mu by'ukuri ikintu gitangaje ubu ngubu ni uko Kigali ishaka kugira ngo n'aba ngaba bo muri RNC bakonfirime ibyo bababeshyera, ejo bazabakorera amadosiye uzabibona. Icyo nicyo Kigali irimo irabatega umutego, kuko bazi ko nayo na RNC na Sederi bashobora kugwa mu mutego w'icyo kintu cy'intambara, kuko aricyo bakunze kubeshyeshya, kuko Kigali irabazi, ibabamo, ibiganiro byabo irabikurikira, twabivuze inshuro nyinshi. Ni nabyo rwose nanakubwira ko n'uyu munsi wa none ko Micombero ni umuhanga, akazi ke yagakoze neza. Kigali yabashije gusenya opozisiyo mu buryo bugaragara, cyane cyane RNC na P5, ku buryo n'ubu ngubu ibiganiro byose Kigali irabikurikira neza, nta kintu na kimwe ibitazi mu byo bategura. Ni nayo mpamvu ibatega iyi mitego, nabo rimwe na rimwe bakayihimbarwamo, ukazasanga ejo urazi ko Kigali yaragendaga ikica abantu muri Kongo, yarangiza ikavuga ngo FDLR yisha abantu, cyangwa se igafata abakobwa ku ngufu n'abagore ikavuga iti FDLR yafasha abagore ku ngufu. Ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe, ejo uzaba wumva icyo bazagenda. Reka twihute Jonathan, reka twihute. Yego komeza gato, ndabanza nkubujije. Oya, nicyo nashaka kongeraho kugira ngo mbe nanaburiye n'abo babihimbarwamo bavuga, ikizabakurikira inyuma ejo uzakibona.
uyu munsi rero ngo bari muri plan operation y'amakarito turaza kumva aho abaMRNDCD bitwa bagasake babivuga hamwe na Serge birumvikana abihoramo bene ibyo ngibyo bifite indonke ni ukuvuga ko kubeshya abantu ntabwo ari byo bibakomanga umutima wabo kuko ntibawugira. Reka none twumve ukuntu noneho muri icyo gihe bariho bavuza induru cyane kino gihe rwose muri kino gihe muri ibi byumweru uyu munsi n'ejo ejo bundi ku itariki ya 22 z'ukwa mbere ni ukuvuga ko hashize iminsi ibyumweru bitatu twumve ayo Micombero yavugaga ari wahakana ko nta rugamba bafite ati kugeza ubu RNC na P5 nta plan B rwose dufite ati Kigali iratubeshyira igamije kuduha isura y'abateroriste ati babandi 40 n'abandi bafashwe bagafatirwa mu Uganda mu yandi magambo si ababa. Reka ngashyireho Jonathan. None ni ikintu cy'abanyarwanda bajya bitondera iyo basesengura iteka ibintu byandikwa biterwa n'ubyandikwa ariwe n'icyabagamije. Ibintu byandikwa mu karere cyane cyane nyuma y'iriya dosiye Kagame yifuza kuva kera gufata RNC gufata P5 ngo ayihuze na FDLR. Jobone nahoze nareba bafata barabuzi ba FDI bagamije kudekapita guca umutwe opposition mu gihugu imbere badevelopa scenario nk'izo ngizo. Bigeze gufata abantu banyuranye bajyana mu nkiko ngo bemere ko bakorana na FDLR kandi abantu bo muri RNC bamwe barabyanga barimo bahitana Mutabazi mwana bavanye uriya musirikare bavanye. Kagame arashaka ikintu cyo cyose cyatuma opposition yayo ayica intege burundu. À l'intérieur yabamariye muri gereza, à l'extérieur abatita abateroriste arakora ibyo bintu byose. Iyo atangazamakuru ngo ukuntu rikora rero ni utabizi. Hari ikintu cyitwa Virunga Post cyane ko mu Cyongereza. Virunga Post amarticle yose isohora ategurirwa i Kigali n'igihe.com. Igihe.com ndaza gupartage information mfite namwe kuri WhatsApp muze kubireba. Amafaranga yishyurizwa article ava mu gihe.com akajya muri Virunga Post. Virunga Post yasohora inkuru igihe kikayifata ngo dore inkuru byasohotse muri Virunga Post cyangwa byandikishijwe mu bindi binyamakuru mu karere muri Kenya n'ibindi bitari byo ngibyo zare zipfa kurikirana ibyazo bakabiha amakuru bakabishyura amafaranga bagasura article igihe kikabifata cyangwa New Times cyangwa abandi bakazispekura niki niya ntambara media kubwira. Ukuri kwabyo no kubi ukuri nuko Kagame arashakisha ikintu cyatuma opposition ihabwa isura ry'iterabwoba. Uko abikora nuko byo bunyuranye. Nge numvaga bavuga ngo harimo abantu bari bagiye gusenga i Burundi cyangwa muri Tanzania. None se iki cyo ni kibikuraho iki kuko batashoboye gukora kampanye mu itangazamakuru ngo basobanure ngo nta zindi version inavuga ukuntu basobanura kujya gusenga kwabo. Donc urabona ko ibintu bihari n'iki ni information bafata bagakreya bakaexploiter à leur faveur ikigamije kugira ngo bafate opposition nyayo bayihe isura kugira ngo amahanga wenda n'akarere bumve ko RNC iri mu bintu nk'ibyo n'iki. Ariko igihari nuko RNC ifuza impinduka, P5 irifuza impinduka, ariko kugeza ubu impinduka twifuza nta guciye muri ubwo buryo. Gusa abanyarwanda bahisemo yuko bwa bundi buryo wabahagarika se. Jonathan rero uwo muntu ari muri biro ni umuhuzabikorwa mukuru wa gatatu ariko ariho aravuga ati iyo plan tuyifite mu gihe kuri radio itahuka ya RNC umva ikiganiro plan B indimi ebyiri n'amacuinda mu barwanya Kagame mu mwanya wa FPRDMI. Mwumvise izo ndimi ebyiri ururimi rumwe kuri aho basereje n'abitwa bagasake bo muri MNDCD bavuga bati nimuzane turi muri operation y'amakarito muzane amafaranga mu gihe Micombero hashize ibyumweru bitatu gusa ari avuga ati nta rugamba ruhari ati kandi ati barashaka kutugusha mu mutego mu by'ukuri bawuguyemo bariho barunaganamo ahubwo reka nshake gatoya Jonathan ntagomba kuba ari kure noneho agira icyo avuga kuri ayo maco y'inda n'ubwo bucabiranya bw'umuntu w'inzobere mu by'ukuri warerewe muri DMI ariwe Micombero wahoze ari majoro wahoze ari muri izo za operation nyine zo gukora ishyano
ndetse wagize uruhare rukomeye cyane mu gusenya RNC. Jonathan, ijambo ni ryawe, ndubanza wagarutse nduba nkuruze. urakoze, ndakumva neza bwana Joseph, uranyumva? Ndakumva neza. Wumvise Micombero mu kanya hari ku itariki ya 22 ari kuri radiyo Ikondera, tariki ya 22, hagati y'itariki ya 22 n'uno munsi, fata iminsi 9 y'ukwa mbere uteranyeho na 13 y'uno munsi, birabyara iminsi 22, ni ukuvuga ibyumweru bitatu rero birashize. Avuze ati bariho baraduharabika n'abariya bavuga si abacu. Ikindi cyo Jonathan ariho aravuga ngo bariho barashaka. Kigali ifite Emmanuel Nkubana, Major Emmanuel Nkubana wari muri leta major ya Kagame. Kigali ifite Apollo Rubagumya wari muri leta major ya nako nabivuze ngo wari muri leta major ya Kayumba. Kigali ifite Mike Rwarinda wari muri leta major ya Kayumba. None ngo Kigali yashaka, he Kigali yarabirangije, ahubwo nizage n'umunsi wo gukora bamwe na bamwe bindindagire kubakoresha no, kandi byaranatangiye. Ngira ngo wabonye ko abantu bo muri opposition benshi barimo muri za FDB, ubuzi buroko n'abandi umuntu atavuga amazina, kubera ibyo bintu kenshi bijyanwa n'inda nini no kutareba kure. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze ubwana Joseph, reka ngushimire kuko Micombero ibyo avuga arabizi, kuko izo information arazitanga cyangwa se yaranazitanze, n'ibyo byose bategura baba babizi. Ni nayo mpamvu nyine avuga ibyo byose avuga mu by'ukuri ariho ariyerurutse, ni ibintu azi kandi ntabwo wanze kumva yanga kubona. Ibyo byose twabibabwiye kera, iyo baza no kumvira inama, cyane cyane iyo Kayumba aza kumvira inama twamuhaye kuri ba Nkubana, ba Rwarinda, abo bose na Micombero, ntabwo biba byarageze aho byageze. Ubu rero icyo Micombero arimo ababwira ni uko ikizakurikiraho nyine ari ukugira ngo bazabakorera amamandadare cyangwa se kuba azajya kandi ati narabivuze rwose, narabivuze by'abateroriste. So ikigaragara rero ni iki? Ikigaragara, twigarukire muri za ndimi ebyiri. Micombero ni umuhuzabikorwa mukuru wa gatatu mu buyobozi bukuru bwa RNC ishaje. Arahakana ko ibyo byose ari ukubabeshyira, nta basirikare bafite, nta gisirikare bafite, nta n'urugamba bateganya. None se iyo mvugo uvuze ko imaze iminsi 21, ibyumweru bitatu n'ibiri, ibyumweru bitatu, nyuma hashize icyumweru cyangwa se ibyumweru bibiri, kimwe gusa abatari no muri iyo biro nkuru y'ubuyobozi bukuru, harimo uwitwa Gasake ariwe wari uri kwitahuka nanone asaba natereje nk'uko bisanzwe. Yego, turaza kubikurikira. Abatwumva mu by'ukuri bumva ibi bintu, bumva izi ndimi aba bantu bavuga, bumva ibi binyoma bacurikiranya byo kubeshya impunzi ngo icyo bazazigezaho ngo bazazicyura. Ibi koko kubivuga twaba turimo dukosa. Ndagira ngo Jonathan abatwumva nabo bazadusubize. Yego bazadusubize, kuko bose niba abantu bavuga indimi zimeze zitya bakabasha gusahura amafaranga ya mbere atari na make yashyikirijwe Kayumba na muramu we, yego rwose, bakayarya bakayakoramo ibikorwa by'ubucuruzi, ndetse bimwe byakorwaga na Rwarinda muri Tanzania. Yego kugeza aho Rwarinda Tanzania imaze kumenya ko ava Tanzania ajya i Rwanda akorana nabo,
bakamufata na James Kabarebe by'umwihariko muzi neza ko ariho Nkubana yanyuze, muzi neza ko ari bwo aho Apollo yanyuze agenda asubira mu Rwanda. Yego, ibi byose ese uretse ko abanyarwanda nabo uretse akababaro bibaza ko hari bo batabona cyangwa badatekereza, iki kinyoma kimeze gutya nicyo mu by'ukuri bakoresha, kandi bakoreshejwe n'abakozi ba Kigali bakayobya uburari, ahubwo bakarushaho gutinza ibikorwa byakagombye kuba byihutisha urugamba bwo kuba twatsinsura iriya ngoma ya FPR-DMI y'abicanyi ruharwa, bagahunga ukuri, bagahunga amateka, bagahunga ibintu byatuma abanyarwanda biyegeranya ngo barebe ni iki cyadutsinze tukarinda duhunga igihugu, ni iki twakubakiraho kugira ngo noneho twubake ubumwe bw'abanyarwanda. Niba tutubaka ubumwe dushingiye ku mateka yacu ngo tubwubake turi hanze, urwo rugamba bazarurwana bate? Bazubaka bari imbere bate? Bubatswemo amacakubiri na FPR-DMI. Aha rero Jonathan, reka twihute, dufite byinshi ku mugani wawe wavuze byo kureba. Mu kanya rero turacyari kuri Micombero, tuzamugarukaho niba ngombwa, ariko hagati aho ngaho reka turebe ino clip aho umudamu umwe muri babiri bariho bamubaza kwikondera ku itariki ya 22 z'ukwa mbere ejo bundi hashize ibyumweru bitatu. Umwe mu badamu babiri bariho bamubaza, numvaga ijwi atari iryanyesi Mukarugomwa, yamubwiye atari kuri urivuguruza ati uravuga ngo ntimwemera violence, ni ukuvuga guhutaza abantu, ntimwemera guhutaza abantu ati kandi bikaba bivuga ko mufite n'ingabo muri za Uganda na za Kisangani. Akamubwira gutya turi urivuguruza ati uravuga ngo ntimwemera violence, bityo ngo iyo solution ya plan B ngo ntimurayigeraho ati kandi bivugwa yuko mufite. Urabona ko abantu batagiye kwamenya. Reka ngashyireho Jonathan inshuti zidukurikiye nyine rwose ziyumvire izindi miti. Nari mfite ibibazo ariko byinshi bagenzi banjye bagerageje kubibaza, ariko hari ahantu nawe numvishe wivuguruje. Uravuga uti njye nanga violence, kandi uratubwira uti Kagame n'umwicanyi nta limite afite. Ni gute uwo muntu tuzamurwanya nta mbabazi afite, natwe ntidushaka violence? Kandi nkamwe n'ishyaka RNC biragaragara ko binabavugwaho muri Uganda ngo muri gutegura intambara, muri Congo ngo muri turi. Nabonye kureti break mwahageze ubwo mwebwe muzakomeza babashinja ibyo eske barababekera, eske murabishaka cyangwa muranabiteganya? Icyo kintu mwakivugaho iki? Umuntu muhanganye nta mbabazi nta n'impuhwe, namwe kandi nta violence mushaka. Ntabwo ni contradiction, nagiye mvuga buri principe ikagira nuance yayo, ndagira ngo byumvikane neza. Twavuze ko RNC urugamba duharanira ari impinduka zitamena amaraso. Ndanakubwira nti ariko abanyarwanda babihisemo ukundi wabahagarika se? Iyo ni exception kuri principe nakubwiye, iyo ni ya mbere. Reka nkwereke yuko n'abadictateur bamena amaraso, wenda bashobora kuba n'abagome cyane, ariko nta bushobozi bw'ubugome bagiye bavanwaho na violence itangana n'iyi. None se za uprising mwagiye mubona muri za Egypte na za Tunisia zahinduye ubutegetsi, none se ubuyobozi bw'abagabo bufite imbaraga za gisirikare zikomeye cyane, ariko wenda izo nzego z'ubutegetsi zaho ngaho zari zifite akantu k'ubwoba ko gutinya guhutaza cyane abaturage. Ariko abaturage barahagurutse, ntabwo bahagaritse. Naho ibyo bavuga ko RNC ntabigusobanuriye. Ndaza kubohereza posting zo mbona banjoherereza, aho igihe gikora virima y'amafaranga yo kwishyura Virunga Post igasohora inkuru, iyo nkuru ikaza ivuga RNC n'ibyo ushaka. Ibintu byo batinda avuga rusobanura. Nabonye Colette Blackman ajya ngo ari mu bihugu specialiste ku Rwanda n'akarere k'ibiyaga bigari. Byose ko mubizi, ntabwo nabitinda ibyo rwose.
mutinde ku byo ngiye mbabwira gusobanura ibya Colette Braeckman ntabwo nabitindaho n'uburenganzira bwo kwandika kandi niyo bandika bafite ibyo inyungu strategique baseriva. Ariko icyo nakongera ku kibazo yarabajije aravuga ati Kagame wavuze ko ari umwicanyi ko niyo mvugo ye ni ukwica yakomeje ko ari n'umunyabwoba. None natese uwo muntu umeze gutyo yahangana nande ninde watuma ahinduka? Hari uburyo buzwi ku isi udashobora kudisikitaho. Imbaraga z'abaturage zo zahagurutse ntawe uzihagarika, wabicuga ukarasa ukamena amaraso ugakora ibyo ushaka, zahagurutse ntabwo wazihagarika. kandi abaturage b'u Rwanda bashiritse ubwoba, bagashirika ubwoba, bakajya mu mihanda. Kagame atiyahuye yakura indege agahunga kubera bwa bwoba nakubwiye. Kagame abona abaturage bageze kuri rompo ya hariya ku Kimihurura bagenda berekeza Urugwiro, cyangwa baturutse kuri rompo yo mu mujyi bajya mu Kiyovu, cyangwa abaturage bafunze umuhanda baremera ngo ntave ku muhazi aze mu mujyi Kigali, bagutse bahagaze. Kagame ari ku muhazi ntabwo yagaruka i Remera, ntabwo yakunjira muri Kigali, yahamagaza helikopteri sinzi ahantu yahagurukira. Ni umunyabwona mubabwiye, ntabwo mwamenya aho aciye. Byamunanira byose Kagame aziyahura. Ntabwo Kagame azemera ko abanyarwanda ahemukiye bamuryoza ibyo yabakoreye. Jonathan urumva bicombe uko agerageze gutekinika abadamu, ariko baramubwiye bati ariko nawe wihura beshya, kandi ntibayobe yuko harimo n'iyo kampanye ya fundraising. Babizi neza ibyo byose barabizi. Ati kuki muvuga ngo ntimukunda violence kandi Kagame ari umwicanyi, mukavuga ko ari umwicanyi ko mudakunda violence? Ati kandi ukaba mu kanya uvuze yuko nyine nta gisirikare mufite ko bana babeshyira. Ati kandi bariho nabavuga aho muri mu by'ukuri bagenda babeshyirwa ariko nabo bibeshyira. Jonathan, ijambo ni ryawe mbere yo kugira ngo nyine dukomeze ikiganiro mu magambo make ngaho wagira icyo ubivuga. Urakoze bwana Joseph. Urumva arabarimangamije, nta nubwo abashubije arabacabiranije, yagikwepye ikibazo, yagikwepye. Mu by'ukuri ikigaragara ni uko ntacyo bashoboye n'abashaka guhimbarwa mu kinyoma cya Kigali. We aragerageza kwerekana ko ari byo nyine bababeshyera, kandi nibyo nyine. Ahubwo wakwibaza utese ibyo noneho se bihurira hehe no gusaba amafaranga y'urugamba? Kuko turi kuri za ndimi ebyiri. Twasobanuye ko ari umuyobozi mukuru muri RNC, muri biro iyoboye RNC. Warahakana ko nta badakoresha violence, badakoresha intambara, ahubwo asaba abaturage kujya mu mihanda bakaba aribo bikuriraho Kagame. None ni Gasake ni nde? Gasake ndabishyira mu kanya rwose nta ko guhumbya tariki ya gatanu. Yes, ngo biritegura kubwira Kagame ururimi yumva. Ngo abaterura amakarito baterure ebyiri, iya gatatu bayimuhe. Joseph, ijambo ni iryawe. Reka nze mbishyireho aho ngaho micombere hariho tekinika. Ni hashize ibyumweru bitatu ugeze kuri uyu munsi. Ni ukuvuga ko nyuma y'uko yatekinitse ibyo ngibyo, nyuma y'uko yatekinitse abadamu nyine, ariko bari baramuvumbuye mu by'ukuri nyine bamubereye imfura z'abayemwendesederi. Ariko bamubuze bati nawe ahangaha uri urakabya iki kiranyagisha. Barimubwiye aho muri iyo clip ya kabiri, aho turi ku itariki ya 22. Ku itariki ya gatanu rero ubwo hashize iminsi ingana iki? Iminsi 14. Iminsi 14 Micombero avuze ibyo ngibyo. Ku itariki ya gatanu hashize iminsi 14 Micombero avuze ibyo kuri radiyo Itahuka, abereye umuyobozi kubera urwego arimo. Radiyo Itahuka ihita itangira kampanye ngo yo guterura amakarito, ngo dushyigikira umushingano wo kuvugana na Kagame Paul ngo mu rurimi yumva. Hashize gusa iminsi 14 Micombero atekinitse ibyo bintu, yerekanye izo ndimi ebyiri.
ayo mayeri yari avuga ati Kigali buriya igiye gukora ibi ngibi, mu by'ukuri avuga ibyazi kuko aba yarabifashijemo Kigali. Reka noneho twumve aba baemerendesederi, umwemerendesederi Gasake kera witaga gaca mu bugi w'umusizi unakora n'ibisigo byiza. Twumva ukuntu noneho yongeye gukora mu nganzo, ntiraherutse na gatoya, ariko yarashigudutse nyine, yaraje tariki ya 5 mu Micombe amaze kuvuga ibyo ngibyo nyine, we na Serge nk'uko bisanzwe, ko Serge ibyo byose aba birimo, bati muzana amafaranga, hari amafaranga nyine barayakunda, bamwe babiterwa n'inda nini, ariko abandi baba ariho bakora igikorwa cy'ubugome cyo kudestroyinga opposition, nk'uko byagiye biba kenshi, hakoreshwa nyine bamwe babikoreshwa n'inda nini, abandi babikoreshwa n'ingengabitekerezo nayo bahumye amaso n'ubwonko, abandi babikoreshwa no kuba bari ku kazi ka DMI. Reka twumve rero ibyo noneho radio ijwi rya RNC yaditahuka yavuze iminsi 14 gusa Micombero amaze kuvuga ayo magambo yo kuvuga nyine ko ngo babeshyirwa iby'urugamba. Ubu butumwa bugenewe umunyagitugu uherutse kwikoma abantu bari hanze ngo ni abateruzi b'amakarito. Bugenewe kandi n'undi muntu wese utaramenya icyo agomba gukora kugira ngo areke kwitwa amazina y'amoko yose. Icyo nifuza kubwira uriya munyagitugu ni uko amakarito aterurwa n'umugabo, kandi niba atabizi amenye ko ntambwe iterura ikarito. Nongere mbisubiremo, amakarito aterurwa n'umugabo, ntambwe iterura ikarito. Ashatse kumpinyuza nawe azajye hanze yerekane niba ashobora guterura ayo makarito. Icyamutangaza ni uko we yazaterura ayo ntavuze. Nagira ngo uriya munyagitugu amenye ko ayo makarito adutungiye abana, kandi natwe aradutunze. Nta uburara nk'abo yirwa yicisha inzara abacuza n'utwo biyejereje. Guterura ikarito rero nta wundi byagombye gutera ipfunwe uretse uwumva atabona agategeko kuyaterura agatangira kuyapfobya. Erega ni mu gihe umuntu uhitamo kwica no kuroga nta handi abaguhishe, nuko nta kindi abashoboye. Yakwishima se abantu bose bakurikije urugero rwe bakaba bicanye n'abarozi? Namwe rero bagenzi banjye muri hanze, ntihagire uwibwira ngo we ntibimureba, ngo afite akazi kadahuye n'amakarito. Twese twemere ko duterura amakarito, nitumara kubyemera bizatworohera kumva ko bidufitiye akamaro. Ndagira ngo umenye ko yavuze abari hanze bose ntawavanguye, maze niba uri n'umwarimu cyangwa uri directeri, waba umukarani mu biro cyangwa ukaba uri umukinnyi, waba uri umucuruzi, waba umwubatsi, waba uwihaye Imana, umenye ko nawe akubara mu bateruzi b'amakarito, kuko niyo nyito yaboneye abahejeje hanze bose. Ese ubwo ntitwari dukwiye guheraho tukamenya icyo guhera hanze bivuze, tukareka kwirirwa twirengagiza ukuri? None rero bagenzi banjye, dore umunyagitugu duhejeje hanze asigaye atwita amazina yishakiye. Ndagira ngo mbakangurire guterura amakarito aho bishoboka hose. Tuyaterure tuyumvishe. Ariko munyumve neza, uterura amakarito 2, ibivuye mu ikarito ya 3 ubigenera umushinga wo kubwira umunyagitugu ururimi yumva. Ururimi rwose rurigwa, gusa bisaba uburyo bwo kurwiga, bisaba mikoro. Uterura amakarito 2, ibivuye mu ya 3 bijye mu mushinga wo kwiga ururimi umunyagitugu yumva. Miliyoni z'abasore n'inkumi b'abanyarwanda, ari abari hanze, ari abari mu gihugu, nta nji zirimo zananirwa kwiga ururimi umunyagitugu yumva. Ese we ko yarumenye n'ubuhe bwenge arusha abandi? Nimuze duterura amakarito rero, tuyaterure tutiteruje, ariko tuzi icyo duterurira. Tuyaterure tuzirikana ururimi umunyagitugu yumva, maze tubohora abanyarwanda tubavane ku ngoyi y'umunyagitugu. Ubu ngubu umunyagitugu ahagaze nabi, arimo arahinda akadegeri, arimo aravuza yabahanda. Igihe ni iki rwose. Tumufatirane na buriya bwoba afite, tumwereke ko intama zambarwa. Murebe ngo imizinga iravamo imyibano. Mugenzi wanjye yabivuze ukuri, kandi yabivuze neza ati, nimureke kwigira bimukira, ibi bihugu byaratwugamishije. Mu Kinyarwanda iyo wugamye imvura uba utegereje ko imvura ihita ugataha iwawe. Ariko niba tutifuza ko imvura ihita, tuzagumya kwitwa amazina y'amoko yose. Ngo abwirwa benshi akumva bene yo, kandi ngo akabigira kabizi,
karya imboga karitse ubugari. Imana ibahe kurushaho gushishoza. FPR DMI Micombero tariki ya 22 z'ukwezi gushize ati Kagame ni umunyabwoba aziruka. MRNDCDR Gasake uri muri bureau politique unahagarariye RNC nyine ishaje muri Canada ati rwose Kagame ariho ahinda sekadege. Urumva ko imvuga ari umwe gusa rero bari mu biki Jonathan, ijambo ni ryawe mbere yo kugira ngo turebe ukuntu muri Afurika y'Epfo twari dufite urubyiruko runini cyane hasenyutse kandi bapfuye ibyo binyoma, kuko urwo rubyiruko rumwe rugwiriyemo abantu benshi cyane bo muri FDLR bari baragiye muri RNC bazi ko hazabaho urugamba, amafaranga aratangwa baririra bageze aho bararambirwa. Hari uwo turi mu kanya avuga ati mvuye muri RNC kuko ibintu twasezeranye nyine byo gukora urugamba na FDLR batabyubahirije, bityo abanyarwanda bose nakoreye mobilisation bazana muri RNC mbasabye imbabazi. Turaza kurira mu kanya. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph, nanone ngushimire muvandimwe Gasake, ndeka mushimire n'uyu muvugo we mwiza, nananenge nyine na Kagame usebanya ngo abikorera amakarito ni abatindi cyangwa ni abantu badafite icyo bashobora kugeraho. Aya makarito nyine turayaterura ariko adutungiye imiryango, atubeshejeho, ariko mu mvugo ya Kagame byo ntago bitangaje, kuko wenda ikarito niyo imubangukira kubona, kuko yayitwaye imyaka myinshi mu buto bwe kandi nta wabimuhora, nawe yari mu buhunzi kandi ashaka imibereho. Iyo karito we yanayitwaraga ku kuboko umunsi wose acuruza amagi n'ubunyobwa. Ibi rero nta n'uwabimuhora, kuko nawe yashakaga ubuzima, ashaka n'ubuzima wenda bw'umuryango we, kuko nawe yari mu buhunzi. Ariko rero nawe ntakwiye kubiduhora ko duterura amakarito. Icyo nenga Gasake rero ni iki? Ni uko mu by'ukuri nawe atangiye kuvuga mu mvugo ya kabiri muri za mvugo twavugaga zo gusahura impunzi mu kinyoma cyo kwitwaza umutaka wa RNC na P5 ngo barashaka kujya gukora kubwira Kagame ururimi yumva ngo indimi bamubwiye yananiwe kuzumva. Mu yandi magambo barashaka intambara, aho asaba plan B impunzi ngo baterure amakarita 3 batwara 2 imwe bayimuhe ijye ku rugamba. Gasake barayimuha yo ku rugamba. Urwo rugamba noneho ni Gasake ugiye kururwana. Urwo rugamba abasirikare ba RNC bafitemo na generali Kayumba, bafitemo abamajoro, bo baranaruhakana. Abakurikira mu by'ukuri yaba Gasake agiye kururwana nande? Yego, kwaba abasirikare bo bahakanye ko nta rugamba bafite. Yaba se ari ya mayeri y'ubusambo bakoresha bakigira nyoni nyinshi, bakaba bahisemo gufata Gasake bakamushyira hariya, bati twarayasabye ubushize turababeshya ntitwagira icyo dukora, noneho ngaho nawe cumi mushyiraho akawe. Bakunze gukoresha zo kuvuga ngo ikibaraje ishinga ngo no gukuraho Kagame, ngo ibindi ngo bakazabiganira ngo bageze hariya. Ntabanerekana n'ubwo buryo bakora ngo bazamukuraho. Ikindi bagahaguruka ngo twebwe tuvuga ibi ngo turababuza urugamba. Ntawe batanga imbere. Abafite ubwo bushobozi nibagende barwane urwo rugamba barukore, ntabwo turubabuza. Icyo tubabuza ni ukubeshya, icyo tubabuza ni ugusahura impunzi, icyo tubabuza ni ukudasubira inyuma ngo barebe amateka yacu atwigisha iki. Naho Kagame ni mubi,
ni kabutindi yamaze abanyarwanda. Ariko noneho nibasubiza amaso inyuma, muri abo bavuga ko Kagame ari mubi nta warusha Kagame ububi, mu bihe byashize nibo bavugaga Kayumba ko ariwe wabamaze mu Ruhengeri, Igisenyi, niba ariwe wabamaze mu Kibeho, ariwe wabamaze mu nkambi za Kongo. Nta nubwo yewe bari banamuhamagara ngo bamubaze uko yahanuye indege, bamubaze uko yakoze iperereza, uko yabigenje. N'uyu munsi wa none ntabwo arabisobanura. Uwo niwe bashaka ngo kwimika, bakaba ari we udafite ubukana nk'ubwa Kagame. Yego, wisha abantu dukomeze gato imbere mu gihugu, yica abantu inyuma mu gihugu. Atandukanywa na Kagame nuko bapfuye ubutegetsi, aramuhunga. None ubu ntibashobora no kumubaza ikibazo kimwe gusa, bati tubwire indege mwayihanuye mute? Ese muyihanura ntabwo mwabonaga ibizakurikiraho? Ese nyuma y'ibyakurikiyeho ni iki cyatumye mwongeraho andi maraso y'abahutu yamenetse mu Rwanda no muri Kongo? Ngo byibuze bamubaze icyo kibazo, anakibasubize banavuga bati uyu muntu tujyanye ku rugamba kubera ko byibuze yabaye intwari, ashyira ukuri hanze ko ibyatubayeho, tumuhaye imbabazi ku byo yadukoreye. None barabeshya ngo abafite ubukana nk'ubwa Kagame ni benshi batarenze ako gatsiko ka Kagame ndetse n'agatsiko ka MNDCDR bibwira ngo bakoresha aba batutsi bari wiki ngo bakaba babafasha gufata ubutegetsi. Ibyo ntibizashoboka rwose. N'abatanga amafaranga yabo nta yabo batanga, ariko ntacyo bizabamarira, kuko ntabwo ushobora kubakira ku kinyoma, wubakira ku maraso, wubakira ku bugizi bwa nabi ngo ibyo wubaka bizarame. Komeza Joseph. Utabatutsi bari wike, nakongeraho n'abatutsi bari mu mikino yo gukorera FPRDMI batigeze bavamo. None rero tugeze nk'uko tumaze kubireba ku cyo bise ngo campaign yo guterura amakarito dushyigikira umushinga wo kuvugana na Kagame Paul mu rurimi yumva. Aho iyo campaign nyine yatangijwe n'abo muri MNDCD ku itariki ya 5 z'ukwa 2 2018. Uyu munsi turi ku itariki ya 13, hashize iminsi 8 gusa nubwo kwashize icyumweru. Ibyo Jonathan wibuka neza byaje, iyo campaign yaje hashize n'igihe kinini cyane. Nka Ali Abdul Karim nawe mu by'ukuri ukorera cyane Kayumba Nyamwasa bya hasi nk'uko twagiye tubivuga, akaba ari na komiseri, aho yagiye avuga rwose, aho yagiye avuga kenshi ati icyo tugamije imbere si urugamba, tugamije smart way. Ati ni smart way, tuzirukana Kagame dukoresheje smart way. Bivugaho gatoya nyine wumva izo ndimi nyinshi cyane bagira. Tariki ya 5 z'ukwa 2 bati tutuke ku rugamba muzana amafaranga. Hashize gusa ibyumweru 3, no kuva tariki ya 22 z'ukwa 2 Micombe yavuze ati nta rugamba tuhari, ndetse nabo bavuga ngo bafatiye muri za Uganda baratubeshyira. Izo ndimi ebyiri nayo maca yinde yo kuvuga ngo muzana amafaranga, nyine operation ngo y'amakarito, campaign yo guterura amakarito. Ibyo byose rero mu gihe gito gusa. Nagira ngo ugire icyo uvuga gato kuri Ali Abdul Karim, noneho tuhite twihuta tujye muri Afurika y'Epfo, aho habaye nyine akavuyo kenshi cyane twari twabivuze. Afurika y'Epfo rwose aho twari dufite abayoboke benshi cyane ko haguyemo nabo abashaka urugamba cyane bo muri begere FDLR, noneho bagahita bavamo kubera ko bazi neza ko nta rugamba ruhari, bazi neza ko ibyo byose ari ibinyoma. Baraza no kuyivugira. Nagira ngo tudatinze rwose uvuga gatoya kuri iyo smart way bagiye babogeza nayo kuri raditahuka gato cyane. Noneho dukomeze Jonathan, ijambo ni ryawe. Joseph, ndibaza ko ntacyo ndi buyivugeho kirekire, gusa nuko ari Abdul Karim ni megafone cyangwa se ni umuyoboro Kayumba anyuzamwo ijwi rye. Ibiriya byari bibananiye iby'urugamba, bazana ibya smart way.
isimati we niyo bari bamaze iminsi bamamaza, none gaca mu bugi nawe ati muzane ikarito ya nyuma tujye kubwira Kagame ururimi yumva. Izi ndimi zinyuranye mu by'ukuri nizo urabona bacuranga amanyurane. Ikindi wanakwibaza, ese ubuyobozi bwa RNC bubahe? Hari koordinateri, hari koordinateri wundi, hari koordinateri wundi. Tubavuga amazina, koordinateri ni Jerome nayo yigize iki? Umwungirije ni Kayumba Nyamwasa, niko byitwa, ariko mu by'ukuri niwe umuyobozi nyine w'ayo mahano yose. Mu by'ukuri bavuga abanyabwoba, ni umunyabwoba number 1, ni nka Kagame, ni ubwoko bumwe. Si ukuvuga ubwoko bw'abatutsi, ni ubwoko bw'abanyabwoba mu by'ukuri, babicanye abanyabwoba bakanywa musaya. Ngo niwe number 2, ariko mu by'ukuri niwe number 1. Bandi n'abateruzi b'ibindi, Jerome nayigize iki ngo niwe number 1, niwe wa mbere, ngo niwe ubikuriye. Sinzi yaba Kayumba Nyamwasa nawe sinzi yasigaye aba. Ukurikiyeho ni Condo Gervase nawe, niba umuherutse uzambwire. Undi ukurikiyeho ni Micombero nyine ukora urya hombi. Ukurikiyeho ni Minani Corneille, ni secrétaire. Oya, hakurikiraho Emmanuel Hakizimana, umunyamabanga mukuru, aho aba nibo haza umbwire. Hagakurikiraho Trésorier General, ni ukuvuga Minani Corneille, niba nawe n'abayaburiwe irengero. Kuko bose kuki bataza ngo babe ari babivuga, ni abayobozi bo mu rwego rukuru. Nibuke ko harimo n'ushinzwe fundraising. Yego, Rubingisa ko ushinzwe fundraising n'ushinzwe umutungo aribo basaba byibuze amafaranga, aribo baza kuvuga. Yego, babahe nibo icyo gihe bari bararikoroje, ariko aho Dr Theogene Rudasingwa nyine yihanizaga wirirwa muri fundraising, avugaga Providence Rubingisa, kuko icyo gihe Minani Corneille wenze ko neza atarabizi. Providence Rubingisa ni wari uriho nyine muri za fundraising. Ese abahe none baramugaye se ko atakimenya kuzikora neza, cyangwa nawe yarumiwe avuga ati naguye mu mutego bihagije, reka mbe nk'uruhuka mu gihe nka ba Serge bakomeje kuwizihirwamo. Jonathan, reka niba nta kindi wongeraho, noneho tujye muri Afurika y'Epfo. Oya, ntacyo nongeraho, komeza. Reka tujye muri Afurika y'Epfo, muri icyo kintu cy'imisanzu cyatumye bavamo ku bwinshi b'abayobozi. Uzi neza ko tunatandukana nabo kubera izo mpamvu. Iyo ni mwe mu mpamvu nkuru bavuze ngo nta gikuba cyacitse. Abamambere fondateri 4 ku 9 basigaye muravavanuye kubera ikibazo gikomeye. None ukavuga ngo Kayumba yavuze ngo nta gikuba cyacitse, nibyo birirwaga baririmba. Jonathan agiye ngo nta gikuba cyacitse, ngo ndetse ngo nta n'uwari bakurikiye, ngo nta muyoboke n'umwe bajyanye. Uribuka kuri radiyo Itahuka nyine abo basirije bose babiririmba banabeshya ngo nta muyoboke n'umwe twaye, ngo nta gikuba cyacitse mu gihe byasenyutse, Ububirigi bwasenyutse, ahandi ntihakora. Afurika y'Epfo yari ikomeye cyane, yarasenyutse nk'uko tugiye kubireba. Reka nshyireho aka gaclip mpere kuri icyo kibazo cy'imisanzu nk'uko kivugwa n'uwitwa Twihangane Pacifique. Hari ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 10, no kuvuga ko hashize amezi hafi 4, avuga ko yitandukanyije na RNC kubera nyine icyo kibazo cy'imisanzu babatse ngo yo kujya gukora urugamba bakayirira ntibamenye irengero ryayo. Reka tubyumve Jonathan. Uravuga ngo nta migambi bafite yo kujya mu Rwanda, none ko hari amakuru akomeza atembera avuga ko ahubwo mbere y'uko amatora aba ya nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame kuri manda ya 3, ngo abayoboke ba RNC mwagombye kuba ngo mwarategetswe cyangwa mwarasabwe gutanga imisanzu kugira ngo ushobore guhereza abantu n'ibikoresho bashobore kuburiza muri ayo matora. Ayo makuru yaba ari ibesho cyangwa bwari byo kugira ngo bibonere amafaranga bishyira mu buyobozi abayobozi ba RNC? Bwana Damascene, iyo ngiyo iri no mu mpamvu ya mbere iza ku rwego rwa mbere narwo rutumye nsezera muri RNC. Mubizwi abanyamuryango ba RNC batanga imisanzu, ariko iyo batanze imisanzu
ntabwo babereka aho imisanzu yagiye n'ibyo yakoze. iyo ugerageje kubaza tese byagenze bite barakubwira ati tuzagusubiza, wabaza bakakubwira bati tuzagusubiza. mbega n'ubu uracyategereje igisubizo? Kugeza ubu sinafashe gahunda se, sinafashe umwanzuro. ntabwo nzategereza igisubizo cya RNC kandi nta mu by'ukuri ntabwo nta n'icyo nzababaza, urumva, kuko up to now ndacyafite ibibazo biri ku gahanga kanjye k'abantu ninjije muri RNC batanze imisanzu yabo, ubu bikaba biri kungarukaho. tukumvikana kubera ko wagenda kubabwira ko mugiye kubuza Paul Kagame kwiyamamariza manda ya gatatu, none yaratowe abandi bigaramiye ndetse aranarahira, ari nayo mafaranga mwayasubijwe n'icyo yakoreshejwe mwakime. mu by'ukuri niko byagenze, amafaranga ntabwo twakimenye. kandi ikindi cya kabiri cyangwa se cya gatatu nshobora kukubwira, Jonathan, uwo ni twihangane Pacifique uriho uvuga ati imisanzu nicyo kintu kiri ku isonga mu byatumye aseza muri RNC, kuko singiye kwitwa umwesikoro, singiye kwitwa umuntu wacucuye wambuye abaturage nkashyira ibisambo. Araza kubivuga ibyo bisambo ibyo ari byo. ku isonga rwose ni Kayumba Nyamwasa na muramu we Frank Ntwari. uzi ko kuva kera Kayumba yakoreshaga baramubi no mu ishyamba, ari ukwiba ari ukuroga yagiye bakoresha. reka rero ufate ijambo dukomeze twumve gatoya ibyo byabaye muri Afurika y'Epfo. iryo jambo aho ariho abwira, ari ku nyenyeri, ni kuri radiyo Inyenyeri. ariho arabazwa n'uwitwa Ntaganzwa Damascene, icyo gihe nyine yari umuyobozi w'iyo radiyo Inyenyeri, wenda n'ubu ngubu aracyari, byo sinabimenya, simuherutse. nuko nagira ngo nyine ufate mikoro ugire icyo uvuga kuri iryo jambo rya Pacifique twihangane Jonathan. urakoze Joseph. ntacyo ndi burivugeho kuko ubwaryo ririvugira, riragaragaza agahinda n'umubabaro ndetse na bagenzi b'icyatumye basohoka muri RNC. harimo ibinyoma, ubusahuzi, ubujura. reka turebe none uko binjiye, ririvugira nk'uko bivuze. reka rero turebe ngo icyari cyatumye binjira muri RNC, nabyo ni clip y'iminota hafi 3. ngo icyatumye binjira muri RNC, icyari cyatumye binjiramo, kuko uwo ngo umuhungu iyo avuga nyine bamuzane, wenda ntituri burebe aha ngaha bamaze bya FDLR, wumva mu by'ukuri ari umukunzi wa FDLR, nubwo arayikunda cyane FDLR bigaragara. yarinjiye kimwe n'abandi. hari umuntu wambwiye rwose ati 80-90% by'urubyiruko muri Afurika y'Epfo twari dufite bari abantu muri FDLR. mu yandi magambo, babambuye amafaranga gusa, barangije urwo rugamba rwo kujya gufatanya na FDLR nyine ntirwaba. bamwe niyo mpamvu bavuyemo, ariko bose abavuyemo ntabwo ari abantu muri FDLR, kuko havuyemo n'abantu bahoze no mu nkotanyi batari bakeya. hari n'abandi kuvuga ngo ubundi ishyaka RNC ryari rifite ingamba zo guhindura imikorere y'ubutegetsi buriho mu Rwanda, ryanababwiraga inzira rizakoresha kugira ngo rihindure ubwo butegetsi buriho. mu by'ukuri Damascene, ndakubwiza ukuri, ndavuga n'abanyamuryango, harimo abakomorezi twabanye, kuko RNC ntabwo ari abandi banye, mfitemo abavandimwe, mfitemo inshuti. ntabwo ndi buce ku ruhande. twebwe urabizi ko Kagame yafashe igihugu akoresheje imbunda. Kagame ni umuntu utubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. ibye ni ukwica. ntabwo ari abantu bazagenda bavuga ishapure cyangwa basoma za Korani na za Bibiliya ngo Kagame ngo azava ku butegetsi. urumva, ni ukuvuga ngo gahunda twari dufite muri RNC, twari dufite gahunda ko abanyarwanda tugomba kwegeranya imbaraga zacu nk'abanyarwanda, tugashyira hamwe n'izindi opposition, zaba opposition zifite ibisirikare, zaba opposition zidafite ibisirikare cyangwa se nazo ziteganya kuba zagira icyo zikora, tukegerana nk'abanyarwanda, kuko abanyarwanda abantu benshi batekerezamo kuruta umuntu umwe. urumva,
ariko ibyo bintu nta kintu na kimwe kigeze gikorwa. Twarategerezaga umwaka ugashira undi ugataha. ariko se murinda mutegereza ubu kugira ngo mutegereze mwumvaga icyizere mwakivana he mu gihe umuntu yari chef d'état major akirukanka akagera muri South Africa agahunga nta na escort ajyanye, mwumvaga ari itazakoresha kugira ngo noneho asubire bafate igihugu? Murakoze cyane bwana Damascene. Ndagira ngo nongere ngubwire kandi ngire n'abumva radiyo Inyenyeri ko mu by'ukuri muri gahunda za organisation za RNC ntabwo icyo gihe ntabwo ibibazo byari byakaza cyane ku buryo twagomba kubakira ku muntu umwe, ahubwo twakoze ibintu dukora ibintu tuzi ko ibintu turi kubikorera muri rusange, mbese twumva ko buri munyarwanda wese azagira ute azatanga umusanzu we uko afite ubushobozi. Nyuma yaho twaje dusanga turi kubaka ikintu kimeze nk'icya RPF, kwa kundi batubwira ngo Kagame baramwubatse, nyuma yaho ngaho kumugira ute kumusenya birabananira. Natwe nuko byagenze ibintu twarabikoze, nyuma yaho ibi bibazo bamwe barabibona bakabura icyo bakora, abandi bakabibona bakabura icyo bakora. N'ubu ngubu nubwo twe bigaragara ko twasezeye, ariko hari benshi nabo bagiye kuzasezera, cyangwa se na benshi basezeye ariko ntibabishyira ku mugaragaro ngo bavuge impamvu basezeye. Jonathan, sinzi niba ari icyo wifuza kuvuga, wafata ijambo nako ntiwanakibura, ngira ngo wumvise ko bavuga bati mu by'ukuri Kagame ntawatandukaniye nabo, ndetse ndi bongere wenda kushaka uduklipu tubitsindagira ijambo ryawe Jonathan. Urakoze Joseph. Mu by'ukuri iyo mvugo y'uwo muvandimwe ni imvugo igaragaza ya disikuru ya Dr Theogene Rudasingwa wari umuhuzabikorwa wa RNC yatugejejeho cya gihe. Urabona nyuma y'umwaka umwe se cyangwa umwaka umwe n'igice ko ibyo yavugaga tumaze gucikamo igice, aba nabo baje kubona ko bababeshyaga, ndetse n'amafaranga y'abantu bagiye basaba y'intambara ko basanze bababeshya ntabyo bashoboye. Ahubwo urasanga bafite ibibazo by'uburyo bazasobanurira abantu bagiye basaba ayo mafaranga kandi ibyo bababwiraga batarabikoze. Ikindi abo bagiye bamubarayizinga bakabazana muri RNC babasansibiriza, bakaza bibaza igisubizo bazabaha. Ibyo urumva ni ibibazo by'akababaro n'agahinda aba basore bafite byatumye bava muri RNC, ariko kandi akavuga ati simbirogereta kuko twasanze twarubatse umuntu aho kubaka organization. Ateye dusanze tutagomba kubigumamo, ahubwo dukwiye kubivamo hakiri kare kugira ngo mu by'ukuri ejo tutazasanga nanone tuguye mu mutego nk'uwo abari muri FPR baguyemo. Ni ibintu byumvikana kandi ni ibintu bibabaje. Ni nabyo tuheraho tugaragaza ko izi ndimi ebyiri bakwiye kuzireka bagatekereza neza ikintu cyafasha impunzi, cyafasha n'abanyarwanda bari mu gihugu, bacishije mu gutekereza ku cyabatsinze 94, bacishije mu gutekereza ku mateka ya vuba ya jenoside, yaba jenoside yakorewe abatutsi, yaba jenoside yakorewe abahutu, zombi imwe yakozwe na MRND-CDR, indi ikorwa na FPR-DMI. Iki gisirikare cya FPR-DMI gatoya igihe kiriho kiraducika, dukomeze twumva uwo mujene kuko ni umuntu mutoya rwose, ni umuntu wo mu rubyiruko nyine wari witeguye kujya kurwana we rwose ku giti cye, arabyivugira. Reka twumve ahantu havuga ati twinjiye muri RNC, aho turacyari rwose kuri radiyo Inyenyeri, aho yabazwaga na Ntagangwa Damascene. Ni tariki 24 z'ukwa 10 z'umwaka ushize, hashize amezi arenze 3 gatoya gusa.
aho uwo twihangane pacifique akomeza agira ati RNC rwose yari ikomeye iza gushimutwa na Kayumba Nyamwasa na muramu we Frank Ntwari wigize generali. Aha rero uraza kwibuka nyine ibintu uko Kayumba yakoraga no mu ishyamba akoresha baramube. Reka twumve gatoya ukuntu nyine yaje gushimu ati RNC yari ikomeye, mu yandi magambo yari ikomeye itaracikamo kabiri nyine ngo noneho isigara ari y'umuntu umwe witwa Kayumba Nyamwasa na muramu we Frank Ntwari ngo wigize generali. Reka twumve nibyo rwose ntabwo naguhakanira coding uko bivuze. Iyo urebye neza ugatekereza neza ubona nabigizemo uruhare kubiteza kuko nagize ute kuko na confidence z'abantu benshi kwinjira muri organisation ubumvisha ko binjiramo cyane kandi nawe ubwawe organisation ubwawe utarayimenya aho uyimenyeye none urayihunze. Marara Damascene ndagira ngo mubwire ngo ubundi mu kinyarwanda burya abanyarwanda bazi ubwenge bazi n'ikinyarwanda bazi no guca imigani ngo amareshya mugeni si yamutunga. Mu by'ukuri RNC ndakubwiza ukuri RNC yagize ikibazo gikomeye cyane. Aba bantu bahagarariye RNC ku rwego rwo hejuru ndavuga cyane cyane aba bavuye mu Rwanda binjiye mu Rwanda bakoresha igipindi cyo kubeshya abanyarwanda. Twere tubabona twibwiraga ko bahindutse ko nabo bazaga batubwira ati twarahindutse. Mu by'ukuri baza batubwira bigize neza bicishije bigaragara ko bicishije bugufi. Mu by'ukuri ukavuga uti aba bantu barahindutse pe. Ari nayo mpamvu tujya kubona mu by'ukuri ikintu cyane cyane cyabwiye abanyarwanda ko hari ikintu cyahindutse kandi tukabona ko nta mu by'ukuri abantu bahindutse kandi ko batandukanye na RPF nuko generali bamusanze hanga bakamurasa. Ibyo murabizi. Turavuga tuti noneho aho bigeze ibintu biri serious. Uyu mugabo rwose noneho ari serious. Uyu mugabo koko bigaragara ko yatandukanye na leta y'i Kigali. Ariko ntabigeze bafatwa urumva ntabigeze bafatwa ariko bashyize uko biri kose abafashwe bashyizwe abo baketse bashyizwe mu butabera nyuma baza guca imanza baza guhamwa n'ibyaha n'ubu ngubu bamwe barafunze. Barabyemeye cyangwa inkiko nizo zagaragaje ko badafite ibisobanuro? Harimo ababyemeye bavuga ko batumwe n'abandi bavuze ko batumwe na leta y'i Kigali. Ubu bihita bigaragaza ko ishyaka ryanyu ryari rifite ingufu cyangwa se ni Kayumba wari ufite ingufu? Mu bigaragara byagaragaraga ko ishyaka rifite imbaraga ariko nyuma yaho Kayumba wari uza kugira imbaraga we na muramu we kuruta imbaraga cyangwa bamuhimba nde bamwita Frank Ntwari nawe South Africa nawe akaba mu ishyaka nawe ari muri organisation rwose. ashinzwe iki? Ashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu no kuvugira impunzi. Ariko ishyaka barisize ry'umuryango iyo urebye usanga ariko byagenze kubera ko nk'ubu ngubu burya iyo abantu bari muri tarago abantu bakagombye kwicisha bugufi. Nawe ubu ngubu ngo ni generali ariko ntabwo nzi ikosi yaciyeho y'igisirikari sinzi aho yakigiye ariko twe tubona ko yenda yabaye generali kuko yarwanye intambara yo kuri WhatsApp kuko niho intambara zirirwa zibera zo kuri WhatsApp group. Njye nkeka ko yenda ariho yenda yabereye generali kuko yenda yarwanye iryo shyamba rya WhatsApp. Don't ask me also. So ni gutyo bimeze ndetse ni gutyo. Ijambo ni ryawe Jonathan ngira ngo urumva nyine ibyo umuje navuze ndashyiraho nk'uduklipu tundi tuyisha arifata general kuri WhatsApp muramu we Frank Ntwari. Nta kintangaza kuko ibyo ni ibimenyerewe kuko no mu ishyamba igihe twari mu ishyamba urebye Kayumba yari akomeye ari we wari ukuriye DMI kandi ni yakoranaga nyine na muramu we wundi bita General Dr. Rutatina bitaga Dr. Poison niwe wateraga ni nawe
wakoreshaga nyine bwa burozi babuteraga mu basirikare bashakaga kwica. Yego. Buri gihe rero nyine abafite Kayumba bafite abakoresha, kuko Ntwari ni nawe wahagarariye umutungo wa Kayumba muri South Africa, kuko yagiye kera ntabwo yahunze, yagiye amwohereje. Umutungo yasahuye i Kigali no muri Kongo. Urumva ibyo rero, urumva uyu musore aravuga ati nagahomamunwa, ati ibintu byose byari byihariwe n'inzu imwe. Ugasanga ibyo baruhiye, amafaranga bakura mu bayoboke no hanze yose yigira kwa Kayumba na muramu we. Urumva ni agahinda bafite. None ahubwo ikibabaje ni uko bitabatera isoni n'uyu munsi wa none kuba bagitinyuka kubwira abanyarwanda ngo nibabaha andi mafaranga nayo babahaye kampeni y'amakarito. nayo babahaye ntacyo bigeze babakorera. Urumva rero niyo mpamvu twamagana ibi ngibi, ndetse tunagaragaza ko izi ndimi ebyiri muri opozisiyo tutazigera tuzihanganira, tuzazamagana kugeza bene kuzikoresha baciye bugufi, bakabona ko uravuga ko wagiye ugafata abayoboke abaturage ukababwira ko umukangurambaga ukabakangurira ko batanga umusanzu wo gushyigikira RDC. Iyo misanzu yari ifite ibikorwa igomba gukora, ibyo bikorwa ntabwo byigeze bikora. None washoboye kugaruka gusobanurire abo bantu batanze iyo misanzu aho amafaranga yabo yarengeye? Barakaze cyane Damascene, ubajije ikibazo cyiza cyane. Buriya no mu ngaruka mbifite, buriya no mu ngaruka ishobora kugira, icyo kibazo kirimo. Icyo kibazo kirimo cyane. Icyo kibazo kirimo kugira ngo nzabone icyo nsobanurira abanyarwanda, abikuye udufaranga twabo bari bafite bakadutanga, ntibahabwe feedback ngo babwire uko amafaranga yabo yakoreshejwe. Ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo gikomeye. Iki gihe rero ubonye umwanya, ubonye ijambo kuri radiyo Inyenyeri, ni radiyo yumva na benshi, ngaho ugira icyo ubabwira. Mu by'ukuri njyewe ndasaba imbabazi umuntu uwo ari we wese nakanguriye kwinjira muri RNC, kubera ko nta uko twinjiye muri RNC duteganya cyangwa se dutekereza uburyo ki tuzahindura ibintu mu Rwanda, dutekereza ko tuzahindura ibintu mu buryo bwihuse kandi mu nzira nziza. Twaje gusanga mu by'ukuri RNC yaraciye umuvuno, yahinduye gahunda, yahinduye inzira, ihindura strategy, aho twubatse ibintu tugasanga ibintu byubakiye ku muntu umwe cyangwa se ku bantu babiri. Mu by'ukuri tukabura n'ikintu twakora ubwacu, twe twaravuze ntacyo tutakoze, badushyizeho ibyaha, bakoze iki. Mu by'ukuri nsabye abanyarwanda imbabazi, umunyarwanda uwo ari we wese nakanguriye kwinjira muri organization muri RNC, musabye imbabazi. Murakoze. Kuvuga ngo mu by'ukuri twe ku ruhande rwacu tubona ubwato twarimo bwaramenetse kandi kumeneka bwararohamye, ariko burohama harimo abantu. nkaba nshaka kukubwira ngo rero ntabwo dushobora kwemera ko abagenzi bacu barohama kandi turi abasare. Twese turi abasare kandi tuzi koga. Ubu mugiye gushyiraho utwato dutoya dutabara cyane rwose. Turi abasare. Urumva ubwo bwato bwanyu guta mugiye gushyiraho, murumva uzatangira gukora ryari kugira ngo butabare hakiri kare, kuko mushobora kuza mugasanga n'ubwo mwabuzanye abamaze kurohama. Reka icyo kintu ngigusobanurireho. Mu by'ukuri nakubwiye nti twebwe turi abasare kandi tuzi no koga, ntabwo twishobora kwemera ko abantu bacu borohamira muri iriya nyanja. Ikindi cya kabiri kandi
kuvuga ngo mbe ngo tugiye kuzana utwato dutoya mu by'ukuri nibyo kandi already twatangiye kandi twaratangiye ntabwo dushobora gusubira inyuma. ubu mwarabyiyemeje? Twarabyiyemeje ntabwo dushobora gusubira inyuma, nubwo leta ya Kigali bari kutwandikaho byinshi cyane, ariko twe twatangiye gahunda yo kurwanya FPR na Kagame n'ibintu byose bikora nka FPR tuzabirwanya paka tumekinge sure ko abanyarwanda